nguru urusaku rw'iyimbunda kugeza no bifatwa n'abahanga benshi nk'imwe mu ntwaro yitwazwa n'umuntu ku giti cye nziza kurusha izindi zakozwe mu mateka. Imbunda ya Kalashnikov AK-47 yitiriwe uwayikoze Umurusiya Menya Kalashnikov. Gukora iyi mbunda byasabye uyu mugabo igihe kigera ku myaka 5 yiga agendera ku zindi mbunda zari zihari zakoreshejwe mu ntambara kabiri y'isi, ariko zari ziremereye zigoye gutwara no gukoresha ku musirikare ku giti cye. Ku ya 13 Gushyinga 1949 Kalashnikov nibwo yashyize ahagaragara iyi mbunda mu cyahoze ari Leta Zunze Ubumwe z'Abasoviyete, Uburusiya bw'ubu. Iyi mbunda yagiye yishimirwa n'abayikoresheje kubera uburyo yari yoroshye, ifasha abarashi gupima ubudahusha, kugera aho bamwe mu bahanzi nka Alpha Blonde baririmba urukundo abantu bagiye bayigaragariza. Mu miterere yayo nk'uko yashyizwe ahagaragara ku ikubitiro, ipima ibiro 4 n'amagarama 300, ikajyamo amasasu 30. Isasu riyiturutsemo rigenda ku muvuduko wa metero 717 ku isegonda. Iyi mbunda ireshya na santimetero 88, umuntu isasu risohokeramo ukareshya na milimetero 7.62. Ni imbunda ishobora kurasa urufaya cyangwa ikarasa isasu ku isasu bitewe n'upima uko abyifuza.